Dutangiye agafilimi kacu k'uyu munsi batwereka umugore wambaye imyenda ya gisirikare, nuko akaza rwose akinjira ahantu yifashe ku munwa, muri make ari kubwira abandi bantu bari bicaye muri salo kugira ngo hatagira umuntu ubwira umugore wicaye ku ruhande, muri make agiye kuba yamukorera surprise. Nuko muri ako kanya rwose umugabo wari wicaye ku ruhande akaza agahita amufata ku maso, muri make ari kuba yamubwira ngo nafura umuntu umufashe. Ubwo muri ako kanya umugabo amuyobewe agahita ahindukira akamureba, agahita abona rwose umukobwa aramuzi. Arangije agahita atungurwa cyane, nuko agahita ahaguruka avuga ati: "Mana nyagasani, none si yaba ari weho koko?" Nuko umukobwa nawe ubona ko yishimye muri ako kanya, agahita abaza wa mugabo ubona ko atunguwe cyane bitewe n'uko umugabo atishimye kandi barakundanaga cyane, na agahita atungurwa cyane. Ubwo wa mugore wari uri aho ngaho w'umugabo agahita amubwira ati: "Umbabarire cyane rero, aka kanya ndakeka wagenda rwose ukadusiga mu nzu yacu." Niko muri ako kanya rwose bataravuga byinshi, wa mugabo agahita amureba, agahita amubwira ati: "Oya rwose, ntabwo arasohoka kubera ko iyi ngiyi ni inzu ye." Yo mbega n'umukobwa, iyi nzu bari barimo yari inzu ye yari yarasigiwe n'umugabo kugira ngo nagaruka rwose bazabane. Niko muri ako kanya umukobwa ubona ko atabyitayeho agahita amubwira ati: "Okay, sawa rwose, nta kibazo, reka njyewe nisubirire inyuma nigendere." Niko muri ako kanya agahita afata igikapu cye, agahita agenda rwose yirukanka. Nuko ataragera kure, wa mugabo agahita agenda amubwira ati: "Jane, Jane, wagarutse koko?" Niko muri ako kanya agiye kumukurikira, wa mugore we agahita amukura rwose, muri make ari kumubwira ngo ntamukurikire. Arangije agahita amubwira ati: "Ni njyewe rero umugore wawe kano kanya." Nuko wa mugabo yitonze agahita amubwira ati kugira ngo yemere ko nimba aramufasha bagende. Nuko wa mugore muri ako kanya rwose akumva ari kuribwa cyane. Ngira ngo abagore rwose mujya kubyara cyangwa se mwabyayeho murabizi uburyo kiba kiri kuryana cyane. Ubwo umugore yapfuye kubyemera rwose, wa mukobwa aramuzana. Igihe kingana rwose n'isaha n'igice, agakobwa keza kari kabajije kuba kagera hano ku isi. Muri make wa mugore rwose yahise abyara umukobwa. Nuko wa mukobwa agahita akomeza kutubwira ati byari bimeze nk'aho rwose ari inzozi ze yari afitanye na wa mugabo, ariko inzozi yagombaga kuba yareka rwose akagenda bitewe n'uko yari afite umugore we. Nuko muri ako kanya rwose wa mukobwa agahita aza rwose yagateruye, ariko kabwira ati: "Humura rwose, mu kanya gato abaganga baraba bahageze." Nuko arangije agahita amubwira ati: "Ngaho genda noneho usange mama wawe kano kanya." Akaza rwose muri ako kanya agiye kuba yamumuhereza. Nyina yitonze agahita amubwira ati: "Oya, oya rwose, kano kanya ntabwo niteguye kuba namufata." Yomenya hano n'umubyeyi yarahise amwanga bitewe n'uko ariko tutazongera kuba twabonana ukundi cyangwa se tutazongera kubana. Arangije ahita akomeza kumubwira ati: "Ariko byibuza ako kana kawe rwose ko gakwiriye kwishima ndetse kazagumana nawe igihe cyose." Nuko muri ako kanya umugabo agahita, nyina yabashije kuba yabareka arigendera rwose, n'ubundi bigaragare ko atakundaga uno mugabo cyane. Nuko ari kugenda rwose amusigiye n'akana ke, akana kagasigara kari kuvuga ati: "Mama, mama, wagarutse koko?" Nuko wa mugabo muri ako kanya agahita akomeza kumubwira ati ntabwo rero yabashaga nk'ibisanzwe. Nuko wa mukobwa muri ako kanya ubona ko atubwe cyane agahita amubwira ati: "Mana nyagasani, ntabwo nabyizera ko rwose twongeye kuba twahura kano kanya." Nuko wa mugabo yitonze rwose ubona ko ashaka kuba yamusaba imbabazi, agahita amubwira ati: "Ese rwose uzambabarira ku bintu byose byabaye ndetse n'ibintu natumye ucamo rwose twarakundanaga cyane?" Nuko wa mukobwa muri ako kanya agahita amubwira ati: "Oya rwose, ntabwo bikenewe kano kanya kubera ko ufite umukobwa mwiza cyane, ufite umugore mwiza cyane, ndetse ufite n'ibyishimo byinshi cyane mu muryango wanyu." Yo disi, umukobwa rwose ntabwo yari azi ko wa mugore yamutaye rwose. Uko bigaragara kano kanya ahubwo ni njyewe ugomba kuba nagusaba imbabazi. Ni uko wa mugabo ubona ko atubwa cyane agahita amubaza ati: "Unsaba imbabazi se wankoreye iki?" Ni uko wa mukobwa yitonze agahita akomeza kumubwira ati: "Wa munsi rero bitewe n'ibintu byabaye naje kuba natwita, none kariya gakobwa niko nabyaye." Ni uko wa mugabo ubona ko atunguwe cyane agahita avuga ati: "Mana nyagasani, ese gute ibingibi byaba koko?" Nuko yitonze agahita akomeza kwibaza impamvu ubuzima rwose bubabera gutya cyangwa se bubasharira rwose kugeza kano kageni. Nuko wa mukobwa yitonze agahita amubwira ati: "Menya hari impamvu ari ukugira ngo ibintu twizeraga rwose mbere bizabashe kuba byaba impamo, tubane rwose nk'umugore n'umugabo." Nuko muri ako kanya wa mugabo agahita amufata rwose akamuhobera, muri make ubona ko urukundo rwari ruhari. Nuko nimba wagakunze cyangwa se gafite ikintu kakunguye, wabidusangiza utwandikira muri comment. Ikindi, ntiwibagirwe like na subscribe nimba ari ubwa mbere uje kuri iyi channel. Ikindi, ntiwibagirwe no kuba wayisangiza inshuti zawe kugira ngo babashe kuyibona. Murakoze cyane rero, mwari kumwe nanjye King F, ndabashimiye, mukomeze kugira ibihe byiza.